cyakora reka ngire ikintu nkisabire n'undi munsi ntuzongere kunkanga kuko n'abatari wowe ntibajya bankanga kubwira ko ngukunda ntabwo ko nahubutse niyo waba ufite icumi nzaguha cumi n'imwe niyo ufite makumyabiri nzaguha makumyabiri n'imwe ibintu byakomeye neza neza pe nagira ngo nkumenyeshe ko ubwo ashobora kuba yarapfuye nangana n'uwaguye ku mucyayi ahope ko uza kumera neza murakoze ikindi kibazo ufite gikomeye ku buryo twagusubiza kwa muganga nyuma ndi kubabara cyane ku bisebe hano ahandi biri gushyira ariko mbava n'ibitugu byanze nyunga nkubaza kugenda ukira warababaye cyane nk'icyayi wiya yangana usimaho gati ya baza ntabwo kurwara utarya ari byiza mpa amazi yo kunywa basanga nk'uwo gakeye sibyo amazi niyo yumva ushaka amazi ndabona ni izuba ritangiye kwanga se kuraba mukanya nshya dusohoka ariko biramfasha kuruhuka shandi hano uzi ko numva ndi yayeri mu mutwe ushaka kubyumva no mu rugo hari handambiye nari numva yo ntazi isinge zimwe yarishe shari isinze mba numva ashaka no kwigumira iyo nzu mba numva umwe ngo nayita yambaye nini isinze ahubwo ndanabivuga nkumva sinzi uko shari nyine uhuye mba numva umwemaza nkituriza hano tu uretse kuvuga ngo waza gutura hano ugatinze se sinzi ubwoba cyane ndi mu rugo jenyine so sinzi nta nubwo nkicumva ndi secure uvuga agiye rero ni so ubuye buri gihe inshuro nyinshi urabizi ko n'ubundi yasanze umwazi ariko mba numva ntuhaguma kuko ashaka kuvuga ngo ngenda mu nzu ndamubwira ni nk'aho ngo bene kumurabutse ukambwiye gute uzi ko hari igihe ndamujyana nicara nkumve ngo hariho umuntu twaba turi kumwe twe turaganira birumvikana byo rero kuba nyine ufite umuntu iruhande rwawe byonyine mu nzu imwe muri babiri utari umwe byarisaba cyane pe ariko nta kundi gusa imana dufashe aboneke vuba nta n'icyizere na kimwe gifite yuko ubwo aza aboneka raba igihe gihaciye vuba siko hari igihe umuntu yihangana nanone bigacamo none ubu ndicara nkaba niyumvisha ko yapfuye kandi ikiruta byose ndicuze igituma ntigeze ndamubaza basinye n'ayandi makodo n'abantu b'iwabo basimenye ngo namushakire nanambaza sisita wiwe niyo bivuga ngo nari ndabizi gutyo dufitanye gahunda yo tuje kumuraba ntiwumbaza sino nakubwira ngo ndamushakire he nta n'undi muntu wabo muri famiye ye ntigeze mutakumubaza jyewe ko ari ukumubona nkamwakira bimwe nyine byo kuba uteganya ko imbere yawe hama ari heza uko nyine birambabaza ejo hari igihe ndabyumvira nkuguma ngo nta n'icyo nagenda mu mariyo pe cyo guca ibirubanza wakoze igishoboka cyose pe n'undi muntu wese utari bushobore kumufasha utamuzi ukamuzana mu rugo ukamuha akazi byari bihagije kandi nta n'ubwo rwose nta muntu n'umwe ufite ikosa ku ibura ryiwe ikindi kandi rega shoko yanabonye akazi agahitamo kugenda utakubwiye wamenya ikibazo cya rega wowe utekereza ko abantu bose ari abana rero umuntu ni mugari ntabwo wamenya ntabwo wamenya ibyo umuntu aba atekereza aho ntitubyemeranye sibiba ashobora kuba ndi nayive mu buryo bwanjye ariko gugu yakunda akazi gugu twaganira ibintu byose sibiba umuntu ni mugari mebi hari byose atambwira nawe urumva ko hari amakontakiti umwe n'umuryango ntazi ariko uko namubona yarakunda akazi yari umuntu afite ishaka ryo gukora shasinze furanke
birumvikana nyine kuko no kugeza ubu ngubu mu kazi kabisa ndabibona ko akazi katubonye kenshi. Ni nk'aho nyine turimo turakora imirimo nk'iy'abantu icumi kandi ari umuntu umwe wagiye. Ganga nywa amazi masa. Ariko n'umugati uburyo si byo. Yo wari ufite icyaka bise. Gari turimo kumesa iby'umugati si byo? Oya nta kibazo. Noneho reka nkuzane imbuto. Yego. Ndabise mu by'ukuri ko wababaye. Ntabwo wabayuka abantu bakugize gutya. Ntabwo mbiruka pe. Ntabwo mbazi. So warababaye cyane. Nta magume pe baraguhemukiye. Ariko iranga n'iby'imbuto uzaza kumera neza ndabyizeye. Si byo? Ariko abantu ni abagome cyane. Ubuse umuntu atekereza gukora ikintu nk'iki ubwo kuko aba afite uwe mutima. Disipoli. Ariko ndabizi neza ko uzashyira kandi Imana izabahemba ibijyanye n'imirimo mibi bakoreye. Si byo? Mbona yuko abantu bo mu mujyi ari abagizi ba nabi. Oya, ntabwo abantu bose ni umugayi babi. Ni umutima umuntu aba yifitiye. Ntabwo abantu bose ari babi. None se mu rugo ubonye ntabwo ari inaha. Ntabwo ari inaha. Yo, uri umugenzi cyangwa se uhafite nk'akazi byari bimeze gute? Ntabwo wibuka neza? Gute se? Gabi, nice to meet you. Aha nahise muri kino gitondo. Sha nari mbere hano kuri office ari umuntu arimbere kugira dufitanye gahunda. Abasitari mugira gahunda mana yanjye. Umva nkwibwirije wa munsi nubwo twahuye ukambwira ngo tubigenze gakeya. Umusore yaduhangayikishije. Sha Gabi nubwo ngo kuri office uri kugenda. Ariko niba hari amakuru mashya ufite wambwira nuko twabwira cece kuko arahangayitse byatari. Mary, amakuru yarahari. Ariko ugomba kumenya ko kubura k'umuntu ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye. Sha ntabwo byoroshye byo kuko nanjye buriya ntabwo nari mfite ubumenyi gusa. Neri kubura si ikibazo ahubwo ikibazo icyatumye abura ni ikihe? Ariko se wa mugabo ni gute umuntu abura muri iki gihugu n'inzego z'umutekano zose zihari ntizibimenye? Gusa reka mubwire iki kibazo ntabwo ari twe twenyine kireba gusa kuko n'inzego z'umutekano nazo ni ngombwa. Wowe tegereza mu minsi iri imbere uzamenya ukuri kwimbitse. Gabi nkurikije ubuganiro tugirana usanga mfite amakuru yimbitse pe. Neri amakuru narakubwiye ko nyafite gusa biragusaba kwitonda. Ushobora kuzagwa mu ruzi kwita ikiziba. Uruzi? Kuko nawe ushishoze neza ari ukubura kwe cyangwa ari ugupfa kwe. Hari ababyihishe inyuma. Gusa Neri icyo nakubwira cyo. Be careful. Ibyo avuganije nawe usigaye nduhuka kangahe mu kwezi? Urabe igihe nkora nduhuka ubu uyu niba nawe urafata wikendi yose ubu n'umunsi umwe wanzi neza kose akazi k'abandi ahubwo shinshuri nta kuntu buriya twazana Neri akaba wenda ari kumenyera tukanareba ko ushobora wenda kuba yasimbura gugu mu gihe tubitegereje amakuru yiwe urabona akazi kamwe karapfa kandi ntabwo tuzi wenda igihe azagarukira ntituzi ntatuzanamubona. Hari bapfu ndacyaka ndabyiyumvira ko ariko nawe ndabibona ko bikenewe. Numva atari umwanzuro wo gufata ubu nonaha nk'uko ubizi bamwe bo mu jamama wanjye. Ibintu nabyiyumviriyeho igihe kirekire kuko urabizi yuko gugu avanwe bisiko twari dusanzwe dukora gugu adahari. Rero namaze kuza tubiri umukozi mwiza turonka ayandi ma opportunite dusinya amakontra noneho akazi kaza kwiyongera tubwira kumubura. So ndibaza ni tuzabona undi muntu mwiza kikwa gute sinzi maybe uhava umbwira ngo jera mukunze cyane gusumba ariko nabyiyumviriyeho cyane. Nibyo cyane ukwiye kubitekerezaho kandi biba kuko kiriya mukozi pe.
uzi aho gusa afi siko nibutse biri byo musitwe bizibiki ibintu bya nafse masterage yize business and administration muri California kandi azubwiye kabisa nabona ari active cyane ashobora kuba yatugeza kuri byinshi nawe nkawamenya ndumvira zose ndumva ndi free kubera ko nzaba mfise nk'isaha yose gushika nka saa tanu kubera ko nibutse azuza ni lettre y'akazi na diplome yiwe degree nayo urazwi ibikenewe cyane ubwo rero twizere premier impinduka ko nabazuza yuzuza mwanya twari dufite atakintu na kimwe kiri ko kirakora give me high five nzamubwira kabisa vendredi ndabiyanje ahubwo hasi hari ikintu ushaka kukubaza mbwire niba ugifise amakuru yego ko kumbaza ukarinda kunteguza ahubwo ndabona bivuze nk'ababiritse babiri ngaho mbwira ejo nta nubwo bikomeye cyane ku mugoroba wa dimanche passé twari turi kumwe na James then mbona uramuhamagaye after mbona kugira nk'igihumura ndamubajije ariko ntiyashoboye kumbwira ikibazo so ndamwubahiriza maybe yari akiri solo shock ubwo rindi ko ndibaza hari habaye iki nta cyari kibaye nyine narimo hamugaye gusa ahubwo sinzi icyo yabaye ikise ko namubwira ibintu bisanzwe sinzi niba ari James ibibazo byinshi mu mutwe ariko da la dernière fois turi kumwe na ba Gabi ye Gabi avuga kuri sujet James akavuga yuko hari ikintu James yabiziho nta kintu mva kirimo kitakiri rushuku hari amakuru kujya kumwa yasipoje akavuga James kandi ndakeka atari anamuzi pe kuko uburyo yabivuze ntiyari azi ko twicaranye biri bizarre sinzi gusa nkeka nta kintu yaba azi James pe wenda we wazamubaza kumva icyo abivugaho ariko Gabi ntekereza neza ko ashobora kuba yari ari gukeka tu nyine kuko n'ubundi ntiyari anamuzi sinzi wazamubaza ukumva ashatse tunabireke da numva ari ukumusetsa kandi nari naje hano ngo nduhuke mu mutwe ni ibisanzwe kandi sinanze sinzi ukuntu nari ndabyiyumviriye ko ariko vama James ntago yombera umurimo gutyo cyane ko bisa nk'aho ndi gusubira mu rukundo nka kera Sasa hari kampani yo mu Bushinwa bavuganye bambwira ko bakeneye umukozi kandi uwo mwanya ni uwawe nizere ko witeguye kuwukora ugomba kujya mu kazi urabyitegure murakoze kunzirikana ariko hari indi kampani yo mu rundi kazi nari nabonyemo akazi nari mugize neza rero oya ibyo bireke nta kigera bariya bazaguha amafaranga menshi bazajya bagutegera indege ikuzana mu rugo ushaka gusura mu famiye indege ngo bakorera mu Rwanda se ya urumva bafite ofisi mu Rwanda ariko main ofisi muri Kenya kandi nk'umuntu wize California ndakwizeye rwose uzabikora neza ubwo rero Friday mu cyumweru gitaha witegure tuzajyana muri Kenya okay James ni karibu amahoro James wakoze kutuzanira BRC cyo twari tumukumbuye yego Jenny nazanye na Cece tuje kugusura kugira tuganire ikibazo ni uko meze ngo ni uko wari ukumbuye gusa ngiye tukaduhukana ryari James we ni ibisanzwe Cece amakuru se ni byiza ndumva nishimye nakoze kuza dufite fanta amazi ji cyayi tubakiriza iki nimba kabahanzwe gahari nta kibazo maze kwakira umukunzi bisagutse ari cyumwe ariko ukunda ntacyo badakora James niwe wari gutyo
kera. James, gahakiye byasigaye ku mutunzi wawe. Nkuri kera nese wabyishinga. Sawa, ni kuri hano nari ndahakumbuye. Yaciye igihe kinini cyane nawe. Harashize iminsi myinshi pe. Manzi nyuma yako wanya nyinshi. Sawa, si cyane ariko hari igihe mba bizi cyane nkabura n'akanya ko kuza. Ariko byibuze hari igihe ndakwandikira. Nubwo nashaka kuboneka physically. Ndakazi nako ni ingenzi. Ndakeka none nkuvuyemo umwenda. Uzanishiri wanjye. Ari kumwe munaherukana kera. Ni byiza murakoze cyane. Ariko kandi mugiye mutwereka ibirori. Sibyo kice? Ni kibazo. Muri aba mbere bazitangira kuyimenya. Cyane ko anishingano za James. Ubwo ni vyiwe. Anytime dufashe umwanzuro muzaba mbere mu kuyimenya. Ugeze ibirori. Mense mbicho teraje tubatungure. Mwanya, niba hari abantu batinze mu rukundo, ni James na Chichi. Bura ntabwo muziki bitinze bipfa koko. Imyaka irindwi ni myinshi. Sadye ni, nakubwiza ukuri pe. Uyu mwaka, ntabwo uzansiga. Niba hari umuntu ushyuye ibirori bya James, mama ari ku mwanya wa mbere. Sorry, kandi tawe telefoni. Nu e să mă îngubură în fumezut. Pasul meu când oră e rucă. Nu că e rucă oră. Gise de cianze. Nici ce cea hană. Ce cea cu neze cu angă. Arică eu e cea hană cu avere chiri cu oră e rucă. Nu o să mă îngubură cu cea mă îngubură. N-a ce nu-mi fășa ca mă îngubură cu ce cu zanile. Oanda, nu o anie mineche. Mineche n-a ce bazu. Nu am avut. Nu mi-e chiar nici nu am văzut așa. N-a ce văză nimeni așa când a zăcui cu zanila. N-a văzut fite n-a că așa te gust. Dacă gura nimeni de bicole și obțin un lugo, slipa, n-a cantă capir. Asta e zău. Când eu am gândit la zăcuțir. La zăcu melanez. Nu ne se. Nu n-a n-a răgheze gute. Eu. Biragaragara ko ibintu byose wabyibagiwe. Ariko nta kibazo icya mbere no kuba abanza ugakira uzaba umumenya nyuma. Sibyo? Hano, izo ryo mama ategereje mutazana bitaceje. Na bashiki banjye bose barabitegereje. Nakiye kubonye ibyo n'uburyo yari yishimye no kutubona twamusubiye. Ubwo rero kene cyemezo cyane macyange nawe urabyumva ute tuse ani byiza pe uzo kuti cyemezo wewe ariko sinzi na gahunda ya kubata ya kisi muzayigira kandi abizi ko wari uwanjye ndagukunda cyane nawe urabizi kandi n'umuryango wanjye urukundo sibyo mbere Sanda bizi cyane cyane pe ku bahandi umuryango wose guhera kuri mama ku basista bawe ariko ndibaza ko ni ukutarabere ku wundi antuka bo mukunda nanjye nuko bankunda kandi nkubwire ko nta wundi mukobwa nyuma yawe nshobora kubona wakumva ego cyane ndabyumva ariko n'impinduka zijeho zakira nakwakira izindi ubwo nibaza kutabana nawe sinazakira sha sori natinze ariko sike cumi n'ukumva ibijumbara sa inkumbu zo nizobura ni nyinshi ndashaka kubyumva ariko ndi ko ndapanga kujayo atari kera cyane ahubwo iyo nyine amaze kutureba natwe yego ko mbonye kanyanzura nsimbira hano ariko namwe ni karibu cyane ko weekend singikora mba ndi mu rugo kaza mukansura tukaganira nuko ndishimye kubabona hano ariko nk'abantu bitegura kubana ndumva ari ikintu nifuza kubabwira nyiri diri yawe rero nyigeze kure navuganye na Cece yambwira ko Friday uzazana diplome na Leti isaba akazi nyuma akarebe icyo agufasha
Wow, akazi. Shafi kwa gatanu nzaza nokuri. Agashomeri kari kamereye nabi. Ubwo bizi ko njye ntacyo wahabwira. Decision afite. Shafi wenda kwizera. Ikintu cyose ashyizeho umutima ugikora nk'icyawe. Hanyuma rero ntago ntinda. None se Gabi mwamuhaye abonanye? Nkurikijwe namubonye, nta makuru nabonye afite. Kuko nabonaga hari ibintu byinshi afite ariko ashaka kumisha. Really? Hari amakuru Gabi afite? Nkuri neri. Iki kibazo cyahubwo gikomeje kumangayikisha pe. Sha afi, iki kibazo kuko gishobora kuba gikomeye kurusha uko tubitekereza. Kuko nganira na Gabi, umunsi atari shyashya. None se neri shambara umbwire, none se wabonaga bimeze bite? Hari andi makuru se wabonye basi asa nk'aho afite wenda bari guhisha? Afi, ibyo nkubwiye ni ukuri. Kandi yansabye kugenza gati. He? Ariko nanjye hari ikintu yavuze numva nicyo. Ni gute Gugabura ari wowe na Cece hakabura utanga ikirego kuri polisi? Ariko se neri, ubwo kumva nkanjye kuko ko ndi umukozi mugenzi we ubwo ntari buhereye koko. Cyakora wenda Cece kubera ko ari bosi we nta polisi baranabanaga wenda yari bubashe kujya gutanga ikirego kuri polisi. Ahubwo mpereza nimero za Gabi. Kandi ikindi komeza nkurikiranire amakuru ye wumve ko hari ikintu yabaze. Sha afi, bino bibazo bya Gugu bishobora kuba bikaze cyane. Wa mugani ubanza ari ibyo kwitonderwa. Kuko Gugu ashobora kuba yarasize agatsiko k'abagambanyi cyangwa abantu bari b'abagome. Neri neri, nshaka kumenyera amakuru yose Gabi yaba afite kuri Gugu. Jinsi, njya nkubwire ko ibintu byahinduye isura. Gugu urakekwa ko ashobora kuba yarapfuye. Ikindi kandi, amakuru yadutanze hanze Gabi ashobora kuba azi ibintu byose. Nizere ko ibyo uri kuvuga ari imikino. Kuko uriya mukobwa waramenye amaraso, uzabaga wifashe. Mba mbese aho uhera inzanga, aho washatse igisubizo cy'ikibazo dufite ahubwo utangiye kuzanira ibya mama wararaye. Yaranyita inzanga, kuva uyu mwanya. Ndashaka kukubwira ko njye ntakiri kumwe nawe kuko mu bintu twumvikanye ntabwo twumvikanye kumena amaraso. James, umugabo ungana nawe utari ngo kwakira ikibazo cyakubayeho cyangwa ngo wakire ingaruka z'ikibazo wagirana deal n'umuntu ntabwo wakwifuza kugirana deal n'ikigo cy'inkomyi ko numvikanye nawe gutera umuntu ubwoba iyo nkuru yo kuvuga ko yapfuye wayikuye warangiza ukaza wasama hano umbwira ibintu ntari kumva wowe uraza umbwira ngo Gugu arapfuye ibyo bintu umbwira wowe uramwumve nawe abyumva njyewe mbabwire wongeye kwishakira amakuru nk'umugabo. Ndasanga Gugu yarapfuye. You will see the real me. Wait, who do you think you are? Nabikubwiye kenshi ko njye wafya ntarwara umutima. Can you repeat what I've just said? Stress zirica, izo stress ubyukanye nakugira inama yo kuzireka.